reaction yacu ushobora kugera ku mikino 50 tutaratsindwa kuri twe n'ubuyobozi duhagarariye bwa ministeri y'ingabo na eta majoro nuko twashatse kwereka abanyarwanda ko ibintu byose bishoboka abanyarwanda ntabwo bashobora ibintu byose kwis ngo bananirwe football icyo kintu cyoroshye ntabwo cyoroshye nkuko mbivuga ariko nibura haba hari uburyo bwo gufasha aba basore bacu rero bo muri APRFC bagerageje kwereka igipimo bashoboye kugeraho nubwo nanone hari ahandi tutaragera neza ariko abanyarwanda murabizi ikipe y'abakinnyi 30 batagera kwa bashobora gukina imikino hafi 50 irenga bataratsindwa icyo gitanga icyizere ariko bavyeyi ari no kubanyarwanda no kuzindi kipe kubereka ko bishoboka kuko izo kipe zose twatsinze imikino 50 zabaga zifite abo bavandimwe bandi b'abanyamahanga ariko ntibashoboye kudutsinsura kugeza kuri uyu mukino wa 50 arimo aho mukura ishoboye kubigeraho nabyo impamvu nyirango mwazibonye niko twakinye iminota 45 aho kuba yayindi sanswe iyo target kuyigeraho umuntu yavuga ko ari ubuhangange bwa APR cyangwa se yavuga ko nayo makipe yandi yabigizemo uruhare yoroshye no buhangange bw'abanyarwanda kuko n'abanyarwanda bakina icya kabiri no kuba tubyishimira nuko twemera ntabwo twakina APR na B byanze bikunze ari amakipe aduha igipimo kandi twagiye tubivuga kenshi ngirango no mubashyigikiye ko abanyamahanga bakwiyongera APR rimwe kubera yuko twaravuga tuti twe dufite iyo politiki nziza ariko dukeneye aho twipimira aho twipimira rero Ferwafa yarabibonye irabyemeza bavuga ko bashyiraho abakinnyi 5 bakaba baza bagafatanya n'abandi banyarwanda muri ayo makipe bakaza tugahangana tukerekana umukino mwiza aribyo n'ubu turacyasaba ari ntacyo byishe muri iyo politiki yabo ya federation natwe nk'abanyamuryango dushobora no gusaba ko baramutse bashoboye kubyemera bakabongera wenda byazatuma nitujya no hanze twipima kurushaho kuko izo dukina nazo hanze zoyi nyinshi ziba zifite abo banyamahanga bava hirya no hino ariko twebwe ntacyo tuzahindura nka APR kugira ngo wenda mbatange imbere nta kizatuma duhindura politiki iyi mikino 50 irerekana ko abanyarwanda bashoboye abanyamahanga hari igihe bakenerwa ariko twe nk'ikipe y'ingabo twifuje kugumana iyo politiki kandi nabivuze n'ubu twizihiza imikino 50 tutaratsindwa ni ukukwereka ko abanyarwanda bashoboye mu byo tubasaba rero nk'ubuyobozi ni uko barengaho tumaze kugera nk'abanyarwanda naho handi tukareba ko tuhagera bishobora kudufata umwanya ariko tuzashyira tugeze aho ngaho kuko nicyo cyifuzo ni nayo ntego y'ubuyobozi bwa APR hari umwanzuro rero ukagufatwa wo kongera abakinnyi bakaba 33 muri APR mwawakiriye mute hanyuma hari abandi mwongeyemo komereka tuyanafunze kuri APR nibyo navuze ni twe twifuza aho twakwipimira hashoboka kuba barongeyemo abakinnyi 30 nako batatu biyongera kuri 30 bakaba 33 twe nka APR ntacyo twabihakanaho nta nicyo byadutwara banabahaye 40 ngiraho ntacyo byadutwara kuko mu kibuga ni 11 baba 50 mu kibuga ni 11 n'abasimbura twe rero abari butwereke umukino mwiza nk'uko mukanya tubonye uyu wa mukura baduha icyo gipimo twifuza natwe ntabo twifuza guhora dutsinda wa mbere wa kabiri 40 50 nk'uko twizihiza ibi birori hashoboye kuboneka abo ngabo batwereka ko igipimo hari aho hari utuntu duke tubura twabyishimira cyane twe rero nka APR abakinnyi dufite ni 29 nta nubwo twigeze twongera ibyo bibanza bindi niyo mpamvu nyirabona Ferwafa ikwiriye kubyumva igashaka abandi biha kuko twe ntacyo tuzongeraho ni 11 na 29 ni benshi kuko bajya mu kibuga ni 11 twe rero ntabwo twarwanya umwanzuro wa Ferwafa kandi turimo abafatanyabikorwa bo hafi umukinnyi wacu Karera Hasani ni umukinnyi wa APRFC kandi ni umugabo yarubatse biza no kugorana kuko guhuza umuryango uri hanze na hana kinira natwe turi ikipe y'ingabo birumvikana ariko tugira ubumuntu natwe turi abantu bakuze dufite imiryango tuzi icyo bivuze iyo umukinnyi akina umuryango we uri kure gatoya yadusabye rero umwanya turawumuha
twanamusabye byinshi yagomba ko yagiye mbere ariko kubera kiriya club championship twari turimo turamuha tutihangane aranihangana koko yaje kugenda ariko yageze akantu k'imvune tukaba tumwumva rero iminsi twamuhaye nta kirarenga kandi nta kitaduha icyizere cy'uko azagaruka hari icyakabiri rero wari wavuze cy'umukinnyi Manzi Thierry wari captain wa APR uko wabivuze muri Georgia ntabwo byagenze uko bikwiriye kugenda ari byo mujye munadufasha nanone nk'abanyamakuru ibintu hari gihe bamwe babifata mu buryo buri negative buri gihe ni gace cyane njya numva muvugira abakinnyi bacu kandi biriya birabica cyane ab'abanyarwanda mu mpamvu twamenye zatumye ava muri Georgia ntabwo zituruka kuri Manzi Thierry kuko twese turamuzi tuzi n'ubushobozi bwe yageze impamvu z'uko abamutoza hariya bitagiye mu byifuzo nk'uko yabyifuzaga kandi Manzi Thierry ntabwo ari umukinnyi wicara yifuza gukina niyo atahembwa ariko agakina mu byatumye rero aza muri Far Rabat yo muri Maroko icyo kirimo kandi Maroko iramuzi ngirango ubushize ikipe yacu y'amavubi ijya muri Cameroon aho yakinaga rimbe mu mushaka kwa mwarabyumvishije igifaransa cyanjye n'igice ariko numvishije bavuga bati defense y'abakinnyi bava mu kipe y'ingabo yagoye amakipe yose kubera yuko baheraga ku mukinnyi wa mbere kugera ku hanyuma muri abo bane Manzi Thierry yararimo ibyo nibyo abafaransa bivugiraga nka Maroko rero bamuzi bamusamiye hejuru ariko yaza kuba ruza mu Rwanda birumvikana nta handi yakinira yaza muri APR kireka abisise mukundi niyo mpamvu yagiye hari kumufashamo kutamufasha ibyo nta kinshi nabivugaho ariko Far Rabat nanone iri mu ikipe dukorana kandi byo hafi hari bagenzi bacu mu Rwanda bafite amakipe bakorana nayo hanze bakunze no kubishyira kuri media ariko twe ntabwo ariyo approach ariko mubaganirije Far Rabat bababwira ngira ngo bari mu bafatanyabikorwa dufatanya nabo hafi cyane ku buryo uretse na Manzi Thierry na Manishimwe Emmanuel n'abandi kuri bo hari n'igihe bigeze kwifuza ko ikipe yose tuyiba ariko birumvikana APR turi ikipe ihangana biriya nabyo rimwe na rimwe hari n'igihe bidusubiza inyuma kubera yuko twanga kwima aba bakinnyi bacu amahirwe yo kujya mu makipe yo hanze ariko ugasanga kwa kumenyerana kuravuze kuko nyuma y'imyaka ibiri n'igice itatu aragiye ibyo mwigeze kujya mubiturega turemereye politiki tuyivaho n'uwo twasinyishije uyu munsi avuze ati nabonye yo hanze ndagenda atari ukukatira hariya tumuha amahirwe akagenda ariko iyo byanze aragaruka nk'uko mwabonye na Aimable Nsabimana yagarutse kandi murabona ibyo akora ngira ngo iki kiganiro abasore bacu baraza kucyumva nibo mwakabaye mukibabaza kurushaho kuko n'uyu munsi mwabibonye hari umukinnyi wabuze ibitego bitatu bibazi n'ejo yabuze kimwe n'uwatari bibiri bibazi ibyo rero ni umuntu ku giti cye niyo na hari igihe murenza nyine muhamute ni ikipe y'ingabo ntange woda gusa ntikanaka atsinda kandi ntibikunda kereka ari igihe wigiriyemo turabaha umwanya turabaha amahirwe kuko n'abana b'abanyarwanda nabo barabibona hari nibyo nigeze nshaka ko mufata amafoto ariko harimo n'abana niwe kujya mu ifoto mwafotoraga hariya kuko ngira ngo bibukaga biriya bitego byose bibaca mu myanya y'intoki batabishyizemo bakumva no guhagarara mu ifoto bibagoye ibyo rero ni buri muntu ariko ngiye nk'umuyobozi iyo mbagiye imbere nk'uko mwabivugaga kenshi ndabasaba nkababwira nti murebe icyerekezo mu cyongereza babyita focus ugafocusinga ugaconcentratinga gufocusinga ni ugutumbera guconcentratinga ni ugushyira ibitekerezo hamwe ariko n'uburi bukine uvuga uti reka numve kanaka uri hariya mu bafana uri mu kumpamagara izina cyangwa ndakeka ko kanaka agiye kumvuna ugasimbuka bitari na ngombwa hari igihe bigorana ibyo rero ni effort ni effort ni ugushyiramo ingufu umwete kuri buri mukinnyi wacu kandi ndumva bazabikora agenda cyafite icyizere urebye ba coach bacu nta n'icyo bataratanga ibyinshi barabitanga hakabura nk'icyo mumbajije na coach ntari bubitsinde kuko ni coach nyine ariko irebye on average usanga mu bakinnyi dufite abakinnyi hafi barindwi niba nibuka neza bose bafite hejuru ibitego bitanu bingahe n'abadefenseri baratsinda bikwereka ko ikipe yose ishobora gutsinda ab'imbere rero nabo hari igihe dushobora kubihanganira tukabaha ayo mahirwe kuko n'ababinaniwe uyu munsi n'ejo usanga n'ubundi bafite ibitego bine bitanu nuko nguko ni process kubaka niko bigenda nuko twibutsa amateka kandi nayo mwifuza ko twibutsa n'abandi mu by'ukuri APR ntabwo ari ikipe nk'izindi
hari zikina zigamije gukora publicite zivuganira ikigo runaka cyangwa ubucuruzi runaka ariko ikipe ya APR ishingiye ku butwari kurusha ibindi no mu kirango muzabibona cyacu kubera yuko nicyo kintu cyonyine gishobora guhuza abantu nabashyamiranye nabagiye kugira intege nke no mu Rwanda na nyuma y'aya mateka mabi twanyuzemo ya genocide yatutwaye miliyoni imwe y'abatutsi mu minsi ijana umupira wagize uruhare runini cyane umuyobozi wacu rero nyakubahwa Kagame iki gitekerezo niwe wanagitangije nkatwe babasirikare mu by'ukuri turi hasi kuko uyu munsi murambaza nk'umuyobozi w'ingabo zirwanira ku butaka ariko icyo gihe nari umuofisiye muto ariko icyerekezo cya perezida kitajya gihusha kenshi we yarabitekereje arabireba bwa mbere ayoboye urugamba rw'urubyiruko gusa icya kabiri bagomba kugira itafari bashinga kuri bariya bagenzi babo barwanye nabo cyangwa bahanganye nabo kubereka ko atari imbunda gusa umupira rero byari kimwe muri ibyo kimwe na volley na basket twari tubifite ariko umupira wagize urwo ruhare runini iyo rero twibuka umunsi nk'uyu w'intwari w'amateka ntabwo futu bijya kuri aribyo turashimira imvura ngira ngo byahuriranye ubu iyo ba nimugoroba kuko utari wakabaye umunsi w'intwari wenda ntimwari no kukimbaza byahuriranye none dukina uyu munsi kwereka ibintu byose ko bishoboka bitandukanye na leta zatambutse ubundi ngira ngo nta kipe y'ingabitsindwa ariko bo babikoraga nabi numva ngo hari abakoroneri n'abandi bagahagara hari na za uniformu ariko twe murabibona ikipe y'ingabo iratsindwa ni umupira iby'ingabo bijya ku ruhande kwereka abantu ko bishoboka ubwo butwari rero buturanga biradufasha icya kabiri no kuri buri mwana njya numva n'abanyamakuru mubabwira winjiye muri APR wese tumubwira ko intego ni intsinzi nta kindi dushaka n'ibihembo babibonye kwa kundi bagira ibihembo batanga barabizi ibyo n'iby'abakinnyi turashaka kubashyiramo umutima w'ubutwari no gutsinda bakarwana urugamba bagatsinda bihereye no muri football n'ahandi hose birashoboka iyo umwana wamutoje neza nk'uko bigenda neza gutyo umunsi w'intwari rero ni mwiza kandi uraharanirwa mwese nk'abanyarwanda mbasaba ko muba intwari genja natebye ariko ntebya bifatika kuko nyuze henshi kubera uyu mwuga wanjye n'amahirwe mpabwa n'igihugu cyacu cy'u Rwanda njya mvuga ngo n'ikigwari cyo mu Rwanda kirarusha abanyamahanga 50 ubutwari ibyo byaragaragaye Yesu uyu munsi no mu bagaba ba kera rukara rwa bishingo gukubita urushyi umuzungu ni bibi ariko ko yarabitinyutse icyo gihe muzi mu bindi bihugu ku muntu w'iryo bara yagira gacya gatwara iminyago y'abanyarwanda ijana abashore nta n'imbunda ariko umunyarwanda wese avuka ari intwari nabafite intege nke rwose mujye mugerageza mu b'intwari kandi kuba intwari no gukora ibikorwa byiza bifite inyungu abantu benshi turabiteganya ko tugira iyo kipe ariko nunareba mu mateka ya APR ikipe y'abari n'abategarugori twarayihoranye haza kubamo kutabona uko twifuzaga guhangana n'abandi ariko ubu nitujya no kugaruka tuzagaruka dusanga amenshi hari menshi y'abari n'abategarugori ntabwo bizatugora APR cyangwa Minisiteri y'Ingabo by'umwihariko politiki ya siporo nicyo kintu dushyira imbere cyane kuko tuyobora urubyiruko imikino hafi ya yose turayifite iyibura rero niyo y'abari n'abategarugori ubuyobozi bwa eta majoro bwarabibwiwe ubwo bari mu ngamba igihe cyose muzayibona yaje ariko niza igomba kuza imeze nk'iy'abasaza babo nta mwanya bafite wo gutsindwa intego ni intsinzi buri gihe.